Tekereza neza, ukiri muzima. Ese bireba ndeye, nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteza amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe iby'abagabo bakeneye kumenya ku bagore. Ikiganiro giteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami wana yacu, tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda, none tukaba twongeye guhurira ku murongo w'Ijwi ry'Ibyiringiro. Urakoze. Ndagusaba rero ngo umwana wawe unkurikiye buri wese umushoboze kandi umubashishe gusobanukirwa na mugenzi we, by'umwihariko umugabo abashe kumenya umugore we, byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Ikintu cya mbere abagabo bakeneye kumenya ku bagore ni uko abagore bakeneye cyangwa bakunda gukundwakazwa. Gukundwakazwa ni ipfundo ry'imibanire y'umuntu n'undi. Iyo umugore atakigaragarizwa urukundo, yumva umugabo we atakimwitayeho, akumva ko atagifite agaciro n'umwanya ukomeye mu mutima w'umugabo we. Urukundo ruha umutekano umugore ko umugabo we amwitayeho koko. Ikibazo rero ni ukumenya ese ukundwakaza ute umugore wawe. Amagambo meza umubwira, kwita ku bishya yahinduye, yaba ibyo yatetse neza, yaba uko agaragara neza, yaba isuku yashyize mu rugo, yaba kumubwira ko ari uw'igiciro kuri wowe, yaba kumuhobera, n'ibindi wakora byanezeza umugore wawe. Ariko ibyo ukoze byose bikaba atari byerekeza ku mibonano mpuzabitsina. Kuko akenshi iyo ukoze ibyo bikorwa byiza ukaza kuganisha ku mibonano mpuzabitsina, umugore abifata nko kwishakira iyo mibonano, ntabibonemo gukundwakazwa gusanzwe. Ku mugore gukundwakazwa biza mbere, noneho yakumva aguwe neza na ya mibonano ikazakurikiraho. Intambwe ya mbere gukundwakaza umugore wawe ni ukubanza kwiga. Ese ashimishwa n'iki? Anyurwa n'iki? Ibimunezeza ni ibiki? Ngira ngo ababa barakurikiye ikiganiro twigeze kuvuga aho umugabo yaguraga ibintu bihenze akazanira umugore za kado cyangwa impano, kandi umugore atari byo akunda. Umugore we yikundira kubwirwa amagambo meza, watetse neza, uraberewe, wambaye neza, urasa neza, nibyumvaga bimunyura. Akibaza impamvu umugabo atajya bimubwira. Ndetse n'umugabo akibaza impamvu umugore atajya anyurwa ngo agaragaze kwishima, kandi nta ku mugabo we atageze. Ariko icyabimuteraga ni uko bavugaga ururimi rutandukanye mu rukundo rwabo. Nawe rero ugomba kubanza kwiga ururimi rw'urukundo umugore wawe avuga, kugira ngo umenye uko wikiriza. Naho ubundi nutabimenya ntabwo muzahuza. Uzavunika kandi umugore ntazanyurwa cyangwa ngo yishime. Intambwe ya kabiri, nimba ubona kubisobanukirwa bitagukundira, baza umugore wawe ni gute yumva wamufata kugira ngo anezerwe. Ni iki wakora kimunezeza? Anezezwa n'iki mu buzima? Bishobora kumutungura
yibaza iby'icyo kibazo ariko nk'umuntu musangiye urugendo rw'ubuzima ni byiza kumenya akunda iki yanga iki ashimishwa n'iki kugira ngo wirinde ibyo kugira ngo wirinde ukore wirinde gukora ibyamubabaza noneho bitume ubasha kwihata gukora ibimunezeza maze wa munezero yaje gushaka mu rugo igihe yafataga icyemezo cyo gushinga umuryango awugereho intambwe ya gatatu rero ni ugushyira mu bikorwa ibyo umaze kumenya ko bimunezeza ntukamuhe icyizere kugiye kuba umuntu kumukundwakaza hanyuma amaso agahera mu kirere ntugire ibyo ukora na gatoya hari umugabo twigeze kuvugana ambwira ngo abagore turarushya ngo uyu mugabo aguhahiye ntubure ibyo kurya akamenya amafaranga y'ishuri akamenya kwishyura mitiweri kandi abana barwara ntibabure uko bavuzwa akamenya ko abo mu rugo rwose abo mu muryango we abo mu rugo bose bamerewe neza nta kibuze mu rugo ngo ibyo si ikimenyetso simusiga rwose cy'uko umugore akundwakajwe ndetse bikaba akarusho iyo uri umugabo utagira intonganya mu rugo cyangwa udashobora gutinyuka gukubita umugore uwo mugabo rero yavugaga ko kwirirwa ubwira umugore ko mukunda cyangwa ko yambaye neza cyangwa ko yatetse neza ni ibintu by'abazungu bitari ibyacu ariko ndakumenyesha ko mu byo umuntu akeneye by'ingenzi kugira ngo abeho neza nk'uko byashyizwe ahagaragara na Maslow wakoze urwego rw'ibintu by'ingenzi nkenerwa mu buzima harimo icyo ngicyo cyo gukunda no gukundwa ubwo rero iyo umugore yibukijwe ko akunzwe ndetse akanabirebesha amaso biramunezeza kuko biri mu byo yifuza kandi ngira ngo si no ku mugore gusa ahubwo n'umugabo nawe arabikeneye ushobora kuba rero uri umuntu utarabimenyereye bitewe n'uko warezwe n'uko wabayeho ni byiza kumenya ibishimisha mugenzi wawe mu bana noneho ukiga kubishyira mu bikorwa utangira bigutonda rimwe na rimwe ukabyibagirwa ariko iyo ukomeza kugerageza bigeraho bikaba ubuzima bwawe ndetse ukajya unabikora utabiteguye bikajya byizana kuko byamaze kuba muri wowe tangirira ku tuntu tworoshye buhoro buhoro ntuzacike intege nubona hari ibishyashya bitakoroheye ariko uzakomeze ibuka ko uko ugenda ugerageza niko ugenda umenyera noneho na bya bindi watinyaga ubona ko ari iby'abazungu ariko bikaba byashimisha umugore wawe hari aho njya mbaza igihe umugabo n'umugore baheruka guhoberana ngasanga babiheruka iyo hari uwagiye mu rugendo akaba yamara iminsi atari mu rugo kandi ibyo bihe bishobora kubaho nka rimwe mu mwaka bivuze ko bahoberana rimwe mu mwaka aho batajya bagira ingendo nk'izo zituma umugabo ajya kure cyangwa umugore ngo ajye kure y'urugo aho bashobora kukubwira ko batakibuka igihe ibyo bintu byabereyeho ntawakwanga cyangwa ngo utashimishwa no guhoberwa n'umufasha we kuko bikwereka ubwuzu agufitiye ubu iterambere ryaraje benshi batunze za telefone kuki wayikoresha wandika ibindi byose ukeneye kumenya ku mufasha wawe ukaba utakwandika ko umukunda cyangwa umukumbuye cyangwa mwitirirwanye umubaza uko ameze kwandika ngo urihe urataha ryari dukeneye ibi n'ibindi ibyo ko ushobora kubikora kuki utakora n'ibindi kuki utamuzanira impano nta n'impamvu ihari kuko uzasanga n'ubishobora kubikora wenda mu gihe cy'isabukuru y'amavuko cyangwa ikindi kintu cy'umunsi mukuru cyabaye ariko ushobora no kuyizana nta cyabaye kuko wamutekerejeho ukifuza kumutungura gusa ibyo bishobora kongera amarangamutima y'urukundo mu mugore kandi impano ntiba nini niyo yaba ari akantu gato icy'ingenzi ni umutima wabikoranye gusa ku bafite ubushobozi kuki mutasohokana ngo mujyane ku gasantere mugasangirayo ka fanta cyangwa mugasangirayo ifunguro hari n'abashimishwa n'indabo ushobora kumushakira indabo ndetse ziherekejwe n'akandiko karimo amarangamutima umufitiye mwibutse uko agaragara ko nubwo ashaje akiri mwiza icyo ukunda kuri we uko aberwa uko aryoshya ibiryo uko agira isuku y'urugo no mu byo akora byose uko agira gahunda aha binyibukije isabukuru y'amavuko mperutse kujyamo
y'abantu bashaje aho umugabo yari afite imyaka 80 umugore yujuje imyaka 70 bakaba bari bamaranye imyaka 54 ariko iyo bari barimo umunsi mukuru bari bakuze n'uyu myaka 80 n'imyaka 70 y'amavuko ku mugore ariko umugabo ahagurutse agiye kuvuga ijambo hari ikintu kize yavuze yaravuze ati mukecuru mumubonye ashaje ati kandi nubwo anashaje kera yari ikibasumba na se yaramukundaga n'abantu bose bakamukunda atari uko agira umutima mwiza ariko yari na mwiza no kwisura ati kandi nubwo ngo nukuri nimumwitegereze nubwo afite imyaka 70 ariko aracyari mwiza nubwo ashaje abantu bose bakumye amashyi abandi bagira amaranga mutima bararira n'umugore biramunezeza umukecuru biramunezeza nkibaza nimba umugabo mu myaka 80 akivuga ibyo kandi bikakura ku mutima umufasha we kucyo kiri mutoya byakunanira musuhuze mu gitondo mbere yo kubyuka umenye uko yaramutse musezere mbere yo kugenda umwifurize umunsi mwiza cyangwa ijoro ryiza n'ibindi n'ibindi ushobora gukora byatuma umugore abona ko akundwakajwe kandi yitaweho akunzwe abagore bakeneye guhabwa umwanya wo kuvuga kuko nibwo bumva ko bitaweho no kuvuga muri bya bindi umugabo akeneye kumenya ku mugore harimo icyo gukundwa akazwa twavuze none cya kabiri nuko bakeneye nuko guhabwa umwanya wo kuvuga abagabo bagomba kumenya ko iyo abagore bavuga ntibaba bakeneye inama cyangwa ibisubizo ahubwo abagore bavuga bakeneye gusohora amarangamutima yabo iyo iki kiganiro kitabayeho rero cyangwa kigahura n'ingorane bituma umugore yumva ko umugabo atamwitayeho umugore akenshi avuga kugira ngo umwumva amwereke ko amwitayeho ko ibyo avuga abihaye agaciro kandi akumva ko iyo umuhaye umwanya birushaho kubaka ubucuti bwanyu nk'uko abigenza n'abandi bagore bahuzwa kenshi n'ibiganiro umugabo ashobora kwigarurira umutima w'umugore we igihe amuha umwanya wo kuvuga kabone niyo yaba nta nama ari bumugire cyangwa igisubizo cy'ikibazo ari bumuhe ariko gusa akamutega amatwi ibi binezeza umugore cyane umugore avuga byinshi akavuga ibibazo byabayeho akavuga ibiriho akavuga ibishobora kubaho ibitazigera bibaho ibidashobora kubonerwa umuti iyo ibyo byose abonye ko hari ubyumva bituma yumva ko ahawe agaciro kandi yitaweho nubwo ibibazo byabo bidakemutse ariko impagarara cyangwa icyo nakwita stress byari bimuteye yumva zigabanutse cyane abagore bakunda kuvuga ibibazo byo mu miryango yabo ndetse n'iby'inshuti zabo yakoze ibyo kuri we aba yumva ko ikibazo yakigize iki kandi akitayeho ari nayo mpamvu ari kugishakira ibisubizo mu buryo bwose akenshi abagore ibyo batekereza babivuga cyane bigatuma yumva ko yorohewe aruhutse iyo ibyiyumviro bye n'ibitekerezo bye abishyize mu magambo akabivuga bituma noneho ashobora kubitekerezaho neza abagabo ntabwo bajye babyumva rero kuko akenshi umugabo yatoboye akavuga ikibazo nuko abashaka igisubizo mu gihe abagore bavuga ikibazo badakeneye igisubizo ahubwo ari ukugira ngo bumve ko baruhutse mu mutima umugabo rero kubera imiterere ye iyo yumvise umugore avuga aba yibaza ko akeneye igisubizo cy'inzobere mu rukundo rwinshi nk'umuntu yashatse umugabo agahita agerageza gushaka ibisubizo by'ibibazo umugore arimo kumubwira umugabo agerageza kumva umugore we akagerageza kumenya ikibazo ni ikihe ndetse agahita ashaka n'igisubizo icyo gihe rero umugore ukeneye umwanya wo gutegwa amatwi gusa utarutegereje ibisubizo ntabiha umwanya ahubwo biba bije igihe kitari icyabyo kuko si cyo kibazo yari afite niyo ushatse kumuha ibisubizo muhite murangiza cya kibazo arakubwira ati buretse ntabwo ari cyo nashaka kuvuga buretse ubanze wumve inkuru irangire neza umugabo rero nyuma yo gukora ibyo byose yabonye ko umugore adatuza kandi yagerageje kumushakira ibisubizo bituma atumva umugore we akarakara noneho umugore nawe akabona ko atarimo kumvwa ikindi kijye kibi kibazo ku bagabo mu gihe bateze amatwi abagore babo ni uburyo abagore iyo bavuga inkuru cyangwa ibibazo bajya mu mizi bakavugana twa tundi twose ibyo nakwita details cyangwa detail umugabo urimo kurwana no kumwumva
ngo arebe ko yamuha ibisubizo biramuyobera iyo yumva umugore avuga iby'umugabo yumva umugore avuga rimwe na rimwe ibyo avuga umugabo akabona ko atari ngombwa kuko aba yumva ibyo bidahuye n'ikibazo yibaza aho aza kubihuriza kugeza igihe umugore arangiza inkuru maze umugabo akijonjoreramo iby'ingenzi noneho akabona gutanga ibisubizo uburyo umugore rero avugamo inkuru ayisesengura cyane ndetse akava kuri kimwe akajya ku kindi akongera akaza kugaruka kuri cya kindi birushya umugabo cyane rimwe na rimwe bikaba byanamurakaza iyo uzi ko umugabo wawe rero atihanganira inkuru zamvahe na njyahe uvuga ni byiza kumumenyesha mbere y'igihe kushaka ko aguha akanya ukisanzura cyangwa se ukamubwira mbere yo kujya muri byinshi ikibazo icyaricyo noneho ukamutangirira aho cyatangiriye ariko azi uko ikibazo kiza kurangira ibyo bituma ataza kwinubira ibyo uvuga umugore akenera kuvuga ibirenze amafaranga akenewe birenze birebana n'abana fagitire zigomba kwishyurwa ibikenewe mu rugo kuvuga amarangamutima ye kuvuga uko amerewe kuvuga uko yiyumva ni ukuvuga hejuru ya birabyo by'amafaranga abana fagitire byo kwishyurwa umugore akeneye no kuvuga amarangamutima ye kuvuga ndetse n'uko amerewe n'uko yiyumva hari umuntu wavuze ngo umugore yagiye mu rugendo rw'iminsi ibiri ashobora kujyana imyenda itandatu ateganya ko hashobora gukonja imvura sishobora kugwa niyo byaba ari mu gihe cy'izuba ashobora kujya muri resitora agahindura umwenda ashobora umwenda ushobora kwandura cyangwa se ashobora kubona ipasi akajyana umwenda utenera ipasi cyangwa se ko ashobora kutayibona akajyana udakenera ipasi ibyo byose bigatuma atwara imyenda itabarika y'ibyo bihe bitandukanye arangiza avuga ngo mu by'ukuri umugore ntabwo yambara bitewe n'uko hameze ahubwo yambara bitewe n'uko yaramutse ntibyagutungura ahinduye imyenda kabiri mu munsi bitewe n'uko yiyumva ntibizagutangaze rero muri kuvuga umugore akazana ibintu byo mu myaka itanu cyangwa icumi ishize kandi iyo nkuru akayivuga mu mizi nk'iyabaye ejo aho kumwibutsa ko ibyo ari ibya kera mu magambo wowe nkurikiye mureke umutega amatwi icyo ashaka si ukujya impaka ahubwo ni ukumva ko hari umuntu umuteze amatwi ashobora kubwira ibyo byose ariko ikibazo ni uko ibi bintu bisaba umwanya kandi umwanya ubu ari mutoya umugabo wigwa mu mwanya we akaguha iminota 20-30 yo kuvugana nawe yawe niba ugiye kwirenza ugiye gufata isaha n'igice akaba atagishoboye kumva ibyo murimo kuganira niyo mpamvu natangiye mvuga ko umugore akenshi avuga adakeneye kumushakira ibisubizo ahubwo akeneye ko umwumva gusa ukamuha umwanya akavuga ibyamubabaje byamushimishije uko umunsi we w'akazi wagenze uko mu rugo biriwe icyo yakoze icyo yavuze uko abana batsinze neza cyangwa batsinzwe impagarara atewe n'uwo mu muryango urwaye se uko byamugendekeye agiranye ikibazo n'umuntu yabo mukoresha we mu kazi cyangwa mugenzi we w'umukozi uko esanse cyangwa mazutu yamushiriyeho mu nzira ku batwara ibinyabiziga uko umuturanyi yamwitabaje uko yasuye inshuti n'uko byagenze n'ibindi n'ibindi iyo umugore avuga ibi rero umugabo akamuha umwanya wo kubyumva yumva ari umugore unezerewe ukunzwe n'umugabo we umwumva kandi uha agaciro ibyiyumviro bye iyo umugore yisanzuye ku mugabo akamubwira ibyo ashaka byose bimunyuze mu mutwe umugabo akabyumva ibi byongera urukundo hagati ye n'umugabo we kandi bikabafasha bigongera umurunga w'urukundo rwabo icyo gihe rero umugabo akomeza kuba umugabo we akaba umufasha we w'urugendo rw'ubuzima akaba umujyanama we ndetse n'inshuti iruta izindi zose kuko ntacyo amuhisha abagore bakeneye kubwizwa ukuri no kwizerwa icyo ni ikindi kintu cy'ingenzi abagore bakeneye twari twabonye ko icyo bakeneye ari ugukundwakazwa bakeneye ko abagabo bagomba kumenya ko abagore bakenera gukundwakazwa bakenera guhabwa umwanya ngo bavuge bababwire amarangamutima yabo noneho bakeneye n'uko babwizwa ukuri no kwizerwa iyo umugore atizeye umugabo we cyane cyane iyo umugabo atabwiza ukuri umugore by'umwihariko ku bijyanye n'ikoreshwa ry'umutungo wabo uko akoresha igihe cye cyangwa ibindi bituma umubano wabo utaba mwiza kuko nta kintu ashingiraho kugira ngo rwa rukundo bafitanye rukomeze rukure cyangwa rugumeho niba nabivuga gutyo
Icyizere ni ikintu cy'ingenzi umuryango ugomba kubakiraho urugo. Kandi urugo rutarimo icyizere hagati y'umugabo n'umugore ntabwo ruramba. Ni kimwe mu bintu by'ingenzi bikomeza imirunga y'urukundo hagati y'abashakanye. Iyo ukuri n'icyizere nta biri hagati y'abashakanye, ibi birakomeye ko bagirana ibiganiro cyangwa gusabana kugende neza. Mu gihe buri wese aba yumva hari ikintu utavugishije ukuri cyangwa hari icyo uhisha, na mugenzi wawe kwifungura akavuga ibyiyumviro bye ntibyoroha. Iyo umugore abashije kumenya ibintu wamuhishe cyangwa ukamubwira igice ntumubwize ukuri kose, birakomeye ko n'ibindi uzamubwira azabifata nk'ukuri. Kandi iyo abashije kumenya ko hari ibihe utamubwiza ukuri, bituma nawe afata ingamba kugira ngo ahangane n'icyo kibazo. Hari abagabo benshi bakura barimenyereje kubeshya, kutavugisha ukuri, bikaba byarabaye mu buzima bwabo, noneho kubicikaho rimwe na rimwe bikanga kuko byabaye umuco muri bo, ku buryo ashobora no kubeshya no mu bitari ngombwa. Muzumve akenshi n'abantu muri bakoresheje ikoranabuhanga kuri za telefone, umuntu mukaba muri kumwe muri taxi wenda ijya mu mujyi, mugeza hafi mu mujyi, akitaba telefone ati ubu ngubu ndi Remera, ndi Gitarama, ndi mu majyepfo, ndi Burasirazuba, ndaje tugeze imodoka igeze mu mujyi rwose, kandi wenda muracyari i Remera. Ubu kumva rero ibyo bintu umuntu agenda abeshya bitari ngombwa, tudaha agaciro tuba ari duto, ariko tugenda dukora buri teka tukageza ngo tukaba umuco mu mibereho yacu. Akavuga inkuru zitabayeho, ahimbye, agasobanya amagambo mu byo abwira umufasha we, kugeza ubwo rimwe na rimwe adatandukanya ibintu bikomeye n'urwenya. Ariko akantu ukoze utanahaye agaciro gashobora kwica imibanire yawe n'umufasha wawe by'igihe kirekire, cyangwa kakaba kanagusenyera urugo. Hari n'abagabo babeshya kugira ngo birinde ibibazo. Urugero, umugore ashobora kubaza umugabo niba yarishyuye fagitire y'amazi tuvuge, umugabo akaba atarayishyura ariko yarabishyize muri gahunda ateganya kubikora ariko atarabona umwanya, agahita asubiza ko yabirangije yishyuye kera. Akagira ibyago, umugore akazamenya ko ya fagitire itishyuwe kuko baje kubafungira amazi, kuko babaciye amande y'ubukererwe se. Umugabo yafashwe rero nibwo yibuka kuvugisha ukuri, ndetse agasaba n'imbabazi rimwe na rimwe, bigakomera kuzihabwa. Aba babeshya rero kugira ngo birinde ibibazo ntibabikora buri teka, babeshya bashaka nyine kwirinda ikibazo kiba cyavutse. Hari n'ababeshya kugira ngo barinde abagore babo batabakura umutima, bakabikora ari nko kubungabunga ubuzima bw'abagore babo. Ibi bikorwa cyane cyane nk'iyo umugabo yirukanywe ku kazi agatinya kubwiza ukuri umugore we, kuko wenda yahita asa nk'utaye umutwe yibaza uko bagiye kubaho. Arabeshya iyo bagujije amafaranga agatinya kubwira umugore ko amafaranga yari akenewe wenda yo kwishyura inzu, umugabo agatinya kubwiza ukuri umugore ko arayo yagujije kuko azi ko umugore atinya ideni. Hakaba hari icyo umugabo ashaka kugura ariko umugore akabona atagishyigikira, wenda akazafata icyemezo cyo kukigura atabibwiye umugore. Aba bagabo rero usanga babwira abagore babo ko byose bigenda neza nta kibazo gihari, kugira ngo abagore babo bagire amahoro badahungabanywa n'ibibazo umugabo arimo. Abagabo nk'aba bibwira ko kubeshya kwabo gufite ishingiro, kuko n'ubundi nk'umugabo agomba kurinda ubusugire bw'urugo rwe, harimo no kurinda umutekano w'umugore we. Yumva nta mpamvu yo kumubwira ibimukura umutima cyangwa bituma arara adasinziriye, agahitamo kubikora yibwira ko amurinda. Ariko se uramurinda ku giciro kingana iki? Cyo kubeshya ko umunsi azamenya ukuri ariho bizaba bibi kurusha uko ari kumubwiza ukuri, akababara, akarakara, akananga yewe kugushyigikira, ariko ugakora icyo mwemeranyijweho cyangwa icyo yabwiwe. Ese wibwira ko azabifata ate umunsi ukuri kwagiye ahagaragara? Ese amaherezo y'urugo rwawe iyo ukora ibyo uba wabanje kureba ari ayahe? Ibaza uko umugore aziyumva niba atahuye ko hari ibintu yahishwe, aziyumva ko umugabo amufata nk'umuntu basangiye urugendo rw'ubuzima cyangwa umurinzi w'urugo rwe, ureberera urugo rwe, utanakeneye kugira uruhare agira mu byemezo by'umuryango. Ako kantu wakoze uzi kurinda umugore wawe rero gashobora gusenya urugo wubatse imyaka myinshi. Iyo umugabo aganira n'umugore we akamubwira byose ntacyo amuhishe, bituma amwizera kandi bikongera amarangamutima y'umugore mu bigendanye n'umutekano.
iyo yamenyereye kuvugisha ukuri muri byose niyo bahuye n'ikibazo gikomeye abibwira umugore kandi ntibimuhungabanye kuko abamenyereye ko hari ibyo bagiye bashakira ibisubizo bashyize hamwe. Yego, rimwe na rimwe ukuri kuravuna ndetse kukanababaza, ariko ntikwakagombye kugutanya n'umufasha wawe. Ariko se iyo utimenyereje kuganira n'umufasha wawe ugashaka kumubwira ibikomeye gusa mu yandi magambo ibibazo gusa, icyo gihe bishobora kumutera ihungabana. Niyo mpamvu rero ari byiza ko wimenyereza kuvuga ukuri no kugeza ku mufasha wawe ibibazo byose urimo gucamo. Yagufasha kuko umufatanije urugendo rw'ubuzima kandi mugafatanya gushaka ibisubizo mugatahiriza umugozi umwe. Hari ababeshya rero kuko batinya ko umugore abimenye bahita basenya, cyane cyane yari ikibazo cyo guca inyuma uwo mwashakanye. Umubeshya ugira ngo atazatahura ingeso mbi umwanzi asigaye yaragushoyemo, ariko iyo ugize ibyago bikamenyekana bikomeretsa umugore wawe cyane, agakenera ko umubwiza ukuri kandi agakenera ubufasha mu bijyanye n'ubujyanama cyangwa counseling kugira ngo bamufashe kwakira icyo gikomere, kuko gitera umugore kutazongera kwizera umugabo ku buryo bworoshye. N'iyo yababariye ubuzima bugakomeza, hari ubwo imyifatire cyangwa imyitwarire y'umugabo ishobora gukomeretsa ya nkovu. Iyo rero umufasha wawe ataramenya izo ngeso mbi kandi ukaba uzigenderamo, ibaza uti umugore wanjye aramutse abimenye byagenda gute? Azabyakira ati ese imibanire yanjye nawe izamera ite? Ese akeneye ko natura nkamubwira ibyo mbamo? Kumubwira no kutamubwira ubishyize ku munzani bimeze bite? Kuvuga ikibazo cyo guca inyuma uwo mwashakanye ni ibintu byo kwitonderwa cyane kandi bikaba byarebwa ku giti cy'umuntu, kuko ushobora kubivuga urugo rugahita rusenyuka kandi wabivuze ugira ngo ubungabunge umuryango wawe. Niyo mpamvu bikeneye kwitonderwa, ndetse umugabo agomba gushaka umujyanama w'umwuga kugira ngo amufashe gutegura uburyo byakorwamo. Ariko byaba byiza kubyihana ukabivamo, ukihana ukaturana n'uwo mukorana ibyo ko ubisezeyeho, ko ibyo nawe birangiriye aho, kandi ugasaba Imana imbabazi kugira ngo iguhe ubushobozi n'imbaraga zo kubicikaho burundu. Icyo gihe iyo ubivuyemo nta mpamvu mbona yo guhungabanya umufasha wawe kandi uzi ko wihannye. Iyo umugore amenye ibyo wamubeshye bitakaza icyizere yari agufitiye. Igihe umugabo rero asabye imbabazi aba yizeye ko bihita birangira ako kanya. Ndagira ngo nkwibutse ko gusaba imbabazi atari nko kuzimya cyangwa kwatsa itara ngo bite biza ako kanya bite birangira. Gusaba imbabazi nibyo ushobora kuzihabwa, ariko kongera kubaka icyizere muri mugenzi wawe bifata umwanya, bifata igihe kugira ngo wongere umwubakemo icyizere. Umuryango ushobora kwihangana ibigeragezo byinshi, ushobora kwihanganira ibigeragezo byinshi, ariko igikomeye ni ukutizerana cyangwa kutaba inyangamugayo. Iyo mutizerana nta gusabana kubaho, ntimushyira hamwe, nta n'urukundo ruba ruri hagati yanyu, kuko ntiwavuga ko ukunda umuntu utamwizera cyangwa ngo umubwize ukuri. Niba rero umugabo unkurikiye ushaka gukomeza imirunga y'urukundo, mubwize ukuri ube inyangamugayo, kuko urugo rwubakiye ku musingi w'urukundo n'ukuri ndetse no kwizerana nta gishobora kurusenya. Ariko mwibuke yuko icyubaka urugo rukagumya ari Imana. Icyo ukeneye kumenya rero mugabo ku mugore wawe, tuzakomeza kubirebera hamwe, ariko ibyo ngibyo ni iby'ingenzi. Ikiganiro rero cyacu kirangiriye aha. Ndakurarikira kuzaba hafi nyakira amajwi yawe ngo uzumve umugabane wa kabiri w'ibyo abagabo bakeneye kumenya ku bagore babo. Wari kumwe na Gata Ruhangara.
iteka gushimira urukundo ukunda abana bawe ukaba wararemeye umugabo umugore ngo banezerwe. Ariko nyagasani akenshi Satani utishimira ibyiza agerageza uburyo bwose ngo asenye umuryango. Niyo mpamvu ngusabye ngo ufashe abagabo babashe kumenya ibishimisha abagore babo, basobanukirwe by'ukuri n'abagore babo, bityo bafatanye kwitegura kugaruka kwawe. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza, ugira ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.